oya ejo namutwaye Grace ejo mutwagiye Grace turasenga kwa kane twarasenze we nakazi turi kwimana yarabishakaga barambwira ngo tugomba kujya gusenga mbere y'akazi tugasenga tukajya imbere y'iyo club tugiye kwinjiramo nkabashyira mu modoka tugasenga. I'm telling you this man azahinduka ni ukuri kwimana tugasenga imbere y'akazi yakoza murarenga turebe nyine bitwara step ntago ari ibintu byoroshye burya baravuga ngo ikintu z'uburyohe bwacyo ntago cyoroha kukireka niyo mpamvu rero umuntu wese wasambanyeho ntago usambanye bworoshye kureka wese ntago wigeze usambanaho nawe ariko buriya reka nanjye ndimo sorry komeza buriya nanjye ndimo amakuru mashya niba mbyumvishe neza nanjye ndimo buriya nukomeza kumuvugiramo biratuma adaduha point ye neza mwihangane komeza nari ariko nyine urumva nanone ariko mari niba turahanga tukaza kujya muri story tukajya no muri bibiliya ubwo surumva turi bugere ku bintu byacu rata nari tubwire rata bigweho tubyumve bitugishije none se waruzi ko Erika ashobora kuza hari muri gahunda yo kumuhindura warubizi kuje bihari bagiye gake komeza nari waruzi ko Erika uyu ari kuri operation amaze kumutwara mu nsi akabaye icwende ni koga gabanya urugambo rata komeza brother so nari nkubise kuri ibyo bintu bimwe na bimwe kugira ngo turebere hamwe njyewe ikintu ushaka kumenya ni kimwe ni burya keretse umuntu utari umuntu utazi imana ni ikimana ni urukundo ni urukundo ni isoko ikintu cyose ukuye mu isoko yacyo ubu cyatse ubuzima ikintu cyose uzakora ku isoko yacu cyatse ubuzima. Eric niba ari uriya cyangwa n'abandi bose bari yo ngiyo njyewe umuntu udafite ikintu atwaye igihugu adafite ikintu atantwaye njyewe keretse umunsi yambangamiye njyewe nkayibona nkabona ko ntabwo yananira ngiye kumwihanira ubwanjye ariko iyo umweretse ngo you're not in that he cannot come to you ntabwo yaza kuri wowe so rero ikiriya kintu nakubwiraga cy'umwuka ni umwuka w'ubupede ni umwuka wambarwa ni satani igenda ikambika umuntu umwuka amajwi akakuvugiramo ari menshi ntabwo urabona abantu bataye umutwe umuntu akubwira ngo nataye umutwe because ibitekerezo ni byinshi uwo mwuka ni nayo depression ihituruka depression uragira ngo ni indwara ntabwo ari indwara umwuka ubana mwinshi ibintu bitekerezo umuntu bimubana byinshi amagambo akamubana mwinshi akabona nta namwe ari kubona urumuri rwe rw'imbere iyo ruzimye baravuga ngo iyo umuntu apfuye haba hapfuye soro yawe ntabwo hapfa umubiri soro yawe ni iyihe ni ya yindi cya gihe uryamye ukibona uri kugenda imagine uraryamye mu buriri ariko urimo uragenda uri kwibona uri gutembera ahantu harenze mu gihe iyo soro yawe yapfuye ubugingo bwawe buba bwapfuye iyo umuntu adafite roho niyo dusenga barakubwira ngo ko wariye ukanywa roho yawe yariye iki roho y'umuntu irya ijambo ry'Imana roho y'umuntu itungwa n'amagambo meza ndabizi tesha zigusenga uwo murebera aho ngaho barabizi ukabizi tesha ni umukozi w'Imana I know so hanyuma reka tuvuye kuri ibyo ikintu ushatse kugira ngo ugaragaze muri rusange mwicire abantu urubanza mubareke let them be who they are wowe ubwawe urware n'umuntu ariko yikwangisha umuntu abandi wikwangisha umuntu abandi reka tujye ku cya Eric rero njye namaze kumenya abapede icyo ari cyo abakobwa hari ababa bo kubera amafaranga hari n'abo kubera ko ariko abana bavutse babaye cy'abakobwa kandi ikindi natwe ubwacu turabica nk'abantu tubakora icyitwa discrimination tukabaterera kure ukamwanga kuva ko atari umuntu dukuyeho kuba ari umupede my brother urivuguruje mukandi tubwiye ko abantu bisanga ari abatinganyi cyangwa ari abapede baba barahanzweho na roho mbi umwuka mubi uba warabazamutsemo none kuvuze ko ariho bavuka gutyo abantu bavuka na roho mbi muri bo urakoze reka bitandukanye nabitandukanyije gutya hari umwana uvuka agendera cy'abakobwa ariko atari umutinganyi pe atari umutinganyi ariko ugasanga agenda cy'abakobwa imivugire n'icy'abakobwa ariko se Brian mwashyizeho kamera nayo ntacyo gushyira kamera wenyine mwamba bari
mushyiro kamera zanyu tuganira abantu bari kamera zanyu zigaragara biramfasha umva ndimo ndirira bureka hereza umugabo muri kumwe telefone hereza uwo grand frère mu telefone nunshumuze sinshaka gutukana amazi imisi ndi gusenga umva grand frère arahari ndahari ndavuga hari undi mugabo uri kumwe na Brian hari niyo nshaka ariko se mufungure kamera zanyu biramfasha oxygene mufungure kamera cyangwa mumanuke tutanashobora gufungura kamera iyo pana kamera zifunguye biba bimeze neza if you gonna open the camera muzamuke simple oxygene urafungura kamera Ankara da prime muze muri kamera buriya yifungure nushaka kwishyira Rwanda ariko yifungure biramfasha kuko nanjye inyungu mfite hano nuko pana yanjye gukura kwayo nuko mufungura kamera abandi bagakora kuri no uri kudukoresha mu nyungu zawe ntabwo ndi kubakoresha mu nyungu zanjye ahangaha ngira nkugire tugirane twungure erega na leta irabivuga ngo Godfather na Nariyo biramufasha kubwira abantu bari kurebana nawe mu maso abajya bari kubwira amafantome kubwira abantu kubona kamera wowe suri kumusubiza ugahita arakubona ndakwiyamye ntukanjagaraze buriya ari kumbona bose ntabwo dusengera mu itorero rimwe shyiraho rwa ruzingo rw'umwonje ujya wegekaho aho turebe so na Nariyo biramufasha yigisha abanyeshuri basinziriye ntago bimucinege mufungure kamera nihaye mufungure kamera nigende sangwe no urafungura kamera ndabizi abantu muri bufungure kamera mwandike ngo tumurafungura kamera who is ready fungure kamera nibuze kudafungura kamera umbabarije ninjagaraza dore goro mwayisubije shanga ihangane gato ndabona wahageze thank you so much rero ntago ndeba uko nakumyutinze nesa mufungure kamera zanyu mufungure kamera umuntu agane n'umuntu ari kubona atuganiriza turera dore Nariyo yatwubashye ni imfura y'u Rwanda mu muhema gift n'umwanya we ariko aganiriza abantu ari kureba nesa ni uri mu mwijima mbya nkomamiye nongera kuzamure mu kanya nari ndaje ratangiye mfite amagufa mu ntoki okay se muhungu zamuka tuganire nawe uhari gorego zamuka tuganire hari wino sheri muhungu shanga ari he ko nari kumubona turashize muheringi shanga ari he ko nari kumubona turaganira uyu munsi turatarama mumumpere link sheri gorego ndagira the owner Sunday requesting a mic se muhunda gusabye uzamuke se mukumubona buriya kumpamagara muting a mic nagira ngo numva ko hari ni sande mukanyaraje kwa mahurunguru so twagiye twihuta kugira ngo dukomeze ngaho komeza musa wihangane ko guca mu ijambo tutuye mu space yigiye umuriro twagiye bari mu meeting Sankara meeting okay twagiye fungura okay twagiye nari ijambo ryawe yes dukomereza twari tugeze cyangwa ya okay now abaje mwese ndabona some of you ni inshuti zanjye welcome to the show one more time nesa oxygen ndakubona Sankara bite mu wanjye ko ntabumva se bamyutinze nta kibazo reka dukomeze so urumva uri kunyumva Godfather ndakumva gatanu ku kandi bamyutinze kugira ngo utagira urusaku uko biri gusakuza cyane abantu bafunguriye mikoro rimwe mwihangane ndi mushyashya kuri TikTok kabisa so urumva rero nanone tuba turi gusobanura kuri icyo kibazo kijyanye nabo ngiye kinani kuvuga muri rusange ibyo byose mvuze let's embrace them reka tubakire uko bari nta kundi kiretse reka tubakire uko bari nabo ni abantu ngeri kirashaka kugira ngo mvuge nabo ni abantu kugeza igihe ndavuga nk'umuntu ukijijwe ukunda Imana usenga nta burenganzira ngiye mfite ubwo kwanga umwana w'umuntu nkamwangisha abandi cyangwa muhora icyo ari cyo never ahubwo tuziga kubana nabo
ese iyo tugiye mu bihugu byo hanze tukabasangayo, do we complain cyangwa tujyana no kuntu ibindi bihugu bigende? We go according to other countries the way they do their stuff. Twebwe rero niba baraje abandi bahari mu gihugu n'abandi barahari benshi cya tutazi, njyewe abazwi ntacyo nge bazantwara, ahubwo tugomba kugirira ubwoba niba abandi batazwi bihishe kandi bababaye. Mwe muri kureba umuhungu ku muhungu, ariko ngo umuntu mubi ni wa wundi ujya ku bakobwa akajya ku bahungu. Uriya wera transmitting ngo n'indwara na sida zitera abantu cyane. So niyo masomo twitabiriye. Kwa Brian ibyo avuga ni ukuri, reka tuve mu buvugizi bwo kuvugira abaryama n'abahuje ibitsina, ntabwo ari byatuzanye. Man wamaze kubwira kabisa, uzi kukigameze uzi ko wahindutse nka Samuel Becker bamaye akazi kuvugira abatinganye. Umva arabavugiriye ikiganiro muri kuvuga gukamura ibishanga ahita bihindura akaza kuvugira abatinganye. Tugende gato tugaruke ku cyatuzanye, imikorere yawe na Semuhungu mwahuye mu gihe. Uravuze? Netwagiye. Impamvu Benda yavuyemo bakamusimbuza Nario ukagenda ugafata umwana. Ese ko yavuze ko wowe byabaye tubwire tubabiye twagiye papa. Oya no kuvuga ngo reka tumanuke kuri ibyo, ariko muri rusange byose all in all nkuko amahame ya Bibiliya bivuga na Eric sinatinya kubimubwira n'undi wese uraho, kirazira kikaziririza ntago bibaho. Ari amahano ntabaho, na amahano nta muntu bikunda, nta muntu byemera, simbyemera, nta numwe byemera. Ibyo byarangiye gukorana nabo, kugikorana nabo Nario gukorana nabo ni ikintu kimwe. None ngamwereke ndavanga Brian akazi gatandukanye na love y'umuntu. Buriya ngiye ndandukanya akazi na love, ariko ujya unanabigisha wenda niba ubona ko ari bibi wenda nawe ujya unanabagira. Nario rwose nanjye nacanga cyo koza nari nakubeshye nanjye ubu kumbona nacanganye iki Nario yanzengere yangize ikizungerezi. Abanyarwanda kazi mukande kuri iyo goro. Nario wambere ikizungerezi mukanye uti aba bantu n'abavandimwe bacu tugomba kubana nabo mukandi kanya batirinishano ryakwiriye igihugu. Nose tubwire my brother, muri Bibiliya nk'umurokore w'Imana n'ishyano, muri Bibiliya nk'umurokore ndashoje, muri Bibiliya nk'umurokore w'Imana ntabwo byemewe n'ishyano mwuka byara n'ishyano pe. None se wowe niba akorero nari nawe man Nario mbere nyine baravuga ngo baravuga umuntu yarambwiye reka mubwiye akantu. Umuntu yarambwiye ngo Nario uri umurokore, ndi umurokore. Abo Yesu atakishije we ntabwo ufite ububasha bwo kurokora abantu, ni Yesu wenyine. Urabyumva? Kandi mugabe tubwiye ko twara Eric mu rusengero. None se niba uri umurokore gutukorana n'abantu kandi ubizi neza yuko barimo imyuka oya wowe icyo ukora umwegereza imbere y'Imana kugeza igihe Uwiteka azamwegera akamuganiriza agafata umutima we ngo bugwate. None se njye mfite ikibazo ngomba kukubaza. Eric amakimara gutangaza yuko yatandukanye na ndumva ari ikiganiro nabonye, ntago yari ikiganiro sinzi abantu bari kumubaza, ahita avuga yuko ngo yazanye ngo Nario ngo kubera ko ngo Nario ngo icyongereza, ubundi ati Nario ati asanzwe ari umu-MC, ariko mu by'ukuri ubu buryo yabivuzemo yari ari kuvuga Benda avuga ngo namwirukanye nkaho nyine yamwirukanye akamugusimbuza, kandi urumva nawe ari we babivuze ibyo bintu, umuntu akavuga ngo yakwirukanye ntago wakwishima. Wagiye muri comment uhita ushyiramo akantu kandi ka fire ka fire. Ngewe ntabwo nabitekerejeho cyane, ariko narabibonye mbona n'undi muntu nawe abivuga, haravuga ngo kuki Nario ngo ko Nario ari umuntu umaze igihe muri ino industry, gute yakumva yuko kuba umugenzi warimo aravuga ngo nirukanye ngo runaka ngo kubera ko ngatazi ibi nibi, ameze nk'uri kumuseka muri rubanda. Wewe warangiza nawe ukajya muri comment nk'umuntu ubizi bisobanukiye ukajya muri comment. Ese wowe ibyo bintu bikubaye wowe wabyumva se wabyishimira? Reka njyewe ni honest, buriya ameze nk'abasilamu. Buriya abasilamu bari honest byahatari, we nabyuzi. Buriya nabaye umusilamu imyaka 5 kisilamu nubwo nahindutse, ariko kisilamu ndari ariko Nari waryo kunze ndabacurika amacurukure. Oya widucurika ngo ducurukure Nari, turi abantu bakuru hano, hari abantu 692 pe. Kandi waje abantu nibo babyisabiye, baravuze ati mutuzanire Nario aze asobanure kuba
aharirukanwe Benda akaba akamuzana muri timu wenda ukuntu na Benda abibona cyane cyane niyo comment. Mbere kuri comment cyangwa mbere kuri comment niyo twabonye mbere. Comment cyambere cya byose njyewe nari mbonye akazi. Cyo ni cyambere kandi umuntu wabonye akazi yishimira akazi. Nitaye ku bya Benda, nitaye ku byici. Ikindi cya kabiri ndavuga ku bintu bitatu. Ikindi timu yabo Brian urabizi ko I'm a good MC nagari ibintu ngomba kwivugaho cyangwa iki you know I'm a good MC I'm a good cyane ariko cyane abatakuzura kumenya birambabaza kubona umu DJ acuranga ariko yamusingirwa n'umuntu utari kumva transition y'indirimbo icyo bita BPM ngira ngo urazizi dropping y'indirimbo ugomba guceceka BPM y'indirimbo umuntu arimo ukazimenya ukamenya igihe cyo kuvugira n'igihe cyo kutavugira ukamenya n'igihe cyo guhypinga n'igihe cyo kudahypinga ugomba kumenya ibyiciro by'indirimbo so muri crew yabo General Benda is not an MC he's not an MC Benda gari MC Benda ngiye muzi nk'umwana waje kuva ku bubyini akajya muri TikTok no mu babyinnyi baramwihakanye bavuze ko atari ububyinnyi ubwo ahubwo mbuza aho ndi bumusi oya ibyo ni ishari Benda no umubyinnyi tumuzi nk'umubyinnyi afite video nyinshi yagiye abyana nabo mbere yuko batandukana Mbese we twabwirwa n'iki katarisha ariko Benda wavuga ko ari umuyemusi mwiza wabyigiye akanavuga ko ari n'umu DJ mwiza wabyigiye Brian wiyise DJ Brian kubera ko uri umu DJ ntago yise DJ Benda kubera ko atayobeye gushyiraho ijambo MC Benda oya yaravuze ngo ni DJ ni MC yarabivuze from uriya mwana arimo arashaka we yatangiye ibintu urumva azagafata mic akajya terega twarakoranaga kuri Rendimesha igitangira hariya kuri The Rush urumva nkabona umwana arashaka microphone rero jewe ntabwo jewe sinjya nari ndi MC uriya mwana hostinga akaza akicara ari agahostinga bisanzwe tu no ubona arashaka microphone nkajya muha microphone akayifata Benda akivugira akavibinga mu cyongereza kiriya cya see the outfit ukumva ni outfit neza y'icyongereza kizima ndamureka biramuhira oya mwibise ariko byarumvikanaga ngewe numvishe nge kuvuga se ngo see the outfit nyine niba ari logo yiwe nari kubwira Brian nari kubwira ngo Benda tugomba kumwakira mu cyongereza cye gikeya azi I wanna be honest with you ntaganusha English ntaganusha icyongereza so kwiratana navukiye Uganda na hantu hari indimi nyinshi nzi indimi zigera muri 5 urumva so rero ngiye mvuga ukuri Benda was learning aranakubwira ati my English is not perfect but I'm trying to learn arabyivugira Benda ni inshuti yanjye uwo mwana ngiye na Shakira ndabakunda byatana namukunda aranabizi Benda is my fan I'm his fan oya urukundo mukunda umva nari ndabizi ko wowe uri umuntu uvugisha ukuri kandi uri umukristo nanjye ndi umukristo kuko nanjye mvugisha ukuri nanone wihita uvuga ngo Benda uramukunda ngo na Shakira kandi urimo uratubwira ubwo rega hano hari abantu 689 buretse hari abantu 690 aba bantu bari ahangaha bose tuzi umuntu ushobora kuza akakuvuga neza nubwo yaba wenda zina na kote febre zawe ahantu ziri tuzi n'umuntu ushobora kugushyiramo hagati na hagati tuzi n'umuntu ushobora kuza nyine akavuga nk'uri kuguponda kubera yuko wenda yagiye mu mwanya wawe none rero wowe niyo langage uri kuvugamo none wanangiza ukagaruka avuga ngo Benda uramukunda na Shakira uramukunda okay urabakunda kuko ni abantu ariko ntago bakunda rwa rukundo nyine rwa tumuvuga ngo Benda na ntabwo agasobanukirwa okay njyewe Benda nta kintu mpfa na Benda ni inshuti yanjye oya ntacyo vram ndakuzura umuntu mwiza Benda inshuti yanjye bari abantu turakorera muri za Tour du Rwanda rega nta nahantu nabakikira ko twa dufitanye akazi muri Tour du Rwanda kenshi cyane ndashaka kubigaruka muri Tour du Rwanda ndakina video yawe Benda twabaye inshuti ngikora za shooters Benda kajaza ni nawe muntu wamaye amashinete akangisha kwambara bira bishinete binini man azanda shinete I know him and I appreciate his love Benda kampostingira ibintu Benda kubera ko nakoraga na Pius akajya agenda ku ruhande rwa Pius akaza akabyinira Pius hariya nkabakira babazanya abantu babo nkabinjiza muri club Benda ntago yishuraga ngiye n'abaganda ahantu ntago yishuraga umuntu aramenya Benda barizwa hera mu babyinnyi iti umubyinnyi mu ba DJ ngo uwo nta uri mu ngaho mu baye musi naho bamuvanye mu ndamenya ari ikintu cyamugize uwo ari we no uriya mwana no mubyinnyi aza kujya aba mu bugini aba TikTok ava muri TikTok arashaka kwigira ubu DJ ntago arabukora neza ngo bize arashaka kuba MC he is learning
hari igihe izina risoundinga ry'akazi mu gihe nyirako atarakiga neza. Ibyo bintu birashoboka cyane. Yego. Brand name igatwara umuntu kure, izina kuvuga ngo DJ birasoundinga cyane kurusha uko wakumva izina ry'umuntu, ibikorwa by'umuntu. Ya kabisa. Nicyo Benda umuntu udashobora Benda ari mu gihe cyiza, arimo ararikirira, ari hafi kwatura. Kura ubona inkoko ifite amagi yayo irayarikiriye, ibyana byayo bigiye kwaturiza n'ibikora ibyishwi byayo bigiye kuboneka. Benda yarageze mu gihe cyiza cyo kuba MC akaba na DJ. Nibyo arimo, he is learning pole niyo mwendo. Mu gisobe baravuga buhoro buhoro nirwo rugendo. So Benda akeneye love. Benda ntabwo akeneye kwitwa mu Benda ntabwo yigeze aba muri bari abana. Ntabwo yigeze aba imbere ya Semuhungu. Na Semuhungu yigeze amubera mubi nagariye nabo bose. Uriya munsi batandukana ahamagaye Benda yanga kunyitaba kuri telefone. Nshaka kubanza kumubaza Benda mwapfuye iki before I join. Gusa ntutambikire ngo byinjiremo kuko bose banyuze hano kuri iyi platform. Baraje baratubwira Benda kugagahinda ke kuko yinye Semuhungu. Semuhungu nawe araza arabihakana rwose ibyo byo nkugiriye inama birengeho bivugiye yabona umushyira abagabo mu kanwa reka bwira umugabo buriya wasabye kuvuga ukuri Benda ndamuzi I know agushyire hanze nanjye ubwo reka Bendi yababaye kumutameka abagabo kubera Bendi yababaye ntago ajya ashobora guhisha. Timu Benda mukande kuri goro. Timu Benda mwabibonye Timu Benda mukande kuri goro. Na Eric yababaye abababaye. Benda yatubwiye ko Eric yari kurira ntago abakomeje. Maybe biterwa nuko bo babanye ariko njewe uri Eric ntago muzi kuva 2018 nkora kuri Flash. Nzi Mungu kuva icyo gihe. Yatubwiye ko yamuzaga kamwima. Urumva? So Eric muzi kuva icyo gihe Benda nta kintu ngiye nigeze mfa n'umwana nta kintu dupfa pe. Benda n'umuntu ahamagaye we na Jojo Breeze arabahamagaye ndabwa ni Jojo munzaniye Titi Brown muri club tujye kumena amafaranga. Cyaje ava muri gereza banza Titi Brown abo bana bashyira hamwe barahamagarana banza Titi Brown muri club yani amafaranga ya mbere tuyabona aho ngaho Titi Brown. Urumva abo bana kuva icyo gihe turi inshuti kugeza n'uyu munsi. Nta kintu ngiye mfa na Benda ahubwo mva ikintu cyabaye nkibona ko biriya bintu byaje Benda ntabwo twavuganaga twafaranye indimbesha turatandukana. Ndikomeza nanga kumvikana boss waho bitewe n'amafaranga yamerezaga nabwo ngendagiye ba Benda bakomeza akazi kabo nkageza nkamusapotinga pe. Shakira sheriwe n'umushuti wanjye turakora mu Tour Rwanda turi muri team imwe bari abana turara ahantu hamwe twese na Jojo Breeze. Bira bimeze nka sogondere Tour Rwanda bimeze nko muri sogondere abana mushakaho murara mukarara ahantu hamwe haba hari urukundo rutabaho there is love. Batubwiye ibyo bararamo MC ndagusabye tumenye amajwi uri gushaka abakobwa kujya muri Tour du Rwanda. Watumye amagara ribu uyu mwaka mwarahombye ntago abakobwa ntutume bigarura. So reka iyo tuveyo reka tujye ku kazi sasa. Ku kazi rero comment narayiteye kubera ko jewe wibuke The Wave Ronge waramaze kuyigurisha niho nakoraga niho ndarifite contract. Urumva Brian boss arayigurisha bayigurishije mbona nakazi mfite ki ariko giye kubona ndibona iguzwe n'undi muntu ndavuga okay kategereze nguma mu rugo negereje senga Imana emereze indi club n'akandi kazi nakoramo ninkabona nzayishimira. Giye kubona mbona Eric aramamagaye ntabwo nahise ko batandukanye ngiye kumva Eric aramamagaye na Caspi ku murongo waraye waramutse nariyo turagushaka muri traffic ndiba Caspi twabanye mu nzu n'umucuti wanje ndiba Eric Semuhungu muri COVID-19 twakoraga ibintu by'amaspace ducurangira kuri Facebook Brian urabyibuka Eric yadutagamo amafaranga nta mafaranga yenze niba barayariye mvanamo. Okay ubwo simbizi rero nta kibazo twe twarayariye Eric yaradutunze muri COVID aba DJ yarabatunze bacurangiraga iwacu hariya mu rugo yarabatunze benshi. Eric yikundira abantu man that guy yikundira abantu iyo wamaze kumenya mukaba inshuti nta kindi kintu mwapfa pe. N'umwana mwiza n'ukuri. Urumva so to Eric aramagara ntamwe se yabaza habaye ikisi barambwira bati Benda arashaka kujya gukorera ku muteremo twe ntago tubishaka twe turashaka kuba VIP. Nabwe muteremo ko se ni iki atarashaka kujya ahantu hakiriritse kandi tutumvikanye yakoresheje amafuraya
turamubwira abanza bitubwireho umwana agenda akoresha amafaranga yajya mu bindi rero twebwe turakeneye undi muntu twakorana mpita mbabwira okay DJ mwiza you miss ana MC kandi Benda nawe hari icyo mushatse mwana mugumana akaba host mukaba abantu bane tukadukorana mu gihe nahari uriya mwana akansigariraho nka MC nawe mu gihe yarwaye nkaba mari tukaba bane byashoboka niko nababwiye kandi atazi ko yamusinga umucanga no nakubwiye ngo he is learning arimo ariga ibyo yari ari gukora gufata mikoro nose buriya akankubaza wowe uri MC nufata microphone sometimes ugashyushya abantu nge ndiye musinari ndakwihanangirije mu makosa uko rutabinyuramo we waramungize wowe aho amaje kwemusinga hose ibyo yamusinga byose we wampaye akazi we have ndakunyuza tuma nkora mu ngano ivugira ibintu byawe ndetse wowe uri kurya amagambo turakwemera uri mu gukenya amagufa igihe wahereye urya wafunguye kamera yawe muko igihe wahereye urya uri kurya uri kugura amagufa ku buryo utarangiza gakobwa ubuheri nanda kuyana ntabwo baza kudusengera niyo mpamvu isengesho ryawe naryanze ubura kamera niyo mpamvu isengesho ryawe ntaryemeye ntureba Keri bebe buriya ni MC wa mbere mu gihugu uba mu bwesheri njyewe ndi MC mfite ibintu nemusinzemo naha mu rugo hari ibindi nirirwa nemusingamo wowe bibyo bireke buri muntu wemwe n'umwe ku giti cye ndanabikwifuriza reka kandi icyongereza barakiza usigaye utwika asike babarira ndakwingize ngende MC ibya Benda we n'ubundi Benda n'ahandi hose baramwanze baragira bati mu babyinnyi bavuga ababyinnyi bakabyuka bakora ibiganiro nk'ijana ati Benda ntitukwemera umwana yagira ngo yigiriye mu budije ati reka iby'aba DJ ntago biri buvemo yagira gutya aba MC ati MC nawe ubu ngenda nashatse ndi bushyire Benda na ntago ndamubona Benda wavanye mu mupira buriya ukuri guhari nuko Benda agomba kuba professional akaba DJ akaba na MC akarimo umupira ugaragara nk'agakobwa nibwo mukunda none se erega oya nawe ni umuntu mukuru kandi ikindi reka mbabwira abantu muri comment murimo muravuga ngo kukinga ibi bintu ngo bigarutse ntimukazajya mushaka kumva ni mwebwe muri comment mwirirwa mubivuga mujajwa ngo nariyo ngo kubera iki ngo nariyo ngo yakurishije mu ndi mwana nyamaze nariyo uri kubyumva ko nahuriye nabyo nawe bamuhamagaye ngo makazi nk'abandi bose kandi najye umamagaye ngo makazi nago ngiwe n'ikiko nta nahuriye nabyo waburetse kumuvugira kandi nawe banamo umupira ngukunda nawe muri nabyo Brian kuramo umupira ndashaka ko neza nk'agakobwa byo bimeze neza ngubu uyu arashaka kunjyana waretse nkigumira kuri ubunjyanye Kimironko kumarira amahoro nikigerekeye nicyo kigabo igende urasa komeza uvuge mbanze uwo nguwo uwo mugabo ni kwa kigabo kandi ntushobotse nariyo ngo ukomeze tubwire kanga ati singa icyazengereje abantu komeza rata nariyo komeza jewe urumva yego so Eric is my friend mbona igihe twamaranye turi inshuti kuva kera noneho ni umusajja w'iwacu njye sinitaye ku bye rwose bya love relationships Eric ntabwo ari umusajja no Kimisagara wimugira umuganda Eric ni umusajja ntabwo ari kuva ryari Eric wabona Kampala hari rwose nahakubwira hafi na saa yagiye nkuko nagiye ndi gushaka kugira urayi Eric ntabwo ni umwana avukiye Sambya hospital ariko zuri kutubwira Erika ni umugande ntago numvise Erika ni umugande Erika agiye Uganda ejo bundi ntago numvise ngo ndeke ngo Erika ngo umugande wavukiye Nsambya yarakubeshye ngo Erika ni umugande Erika ni umwana wo kumuteremuko Erika nuwe Kimusaga muri bazima arwanye Uganda ariko muratucabiranya koko Erika yindutse umuntu w'Uganda ryari kuva ryari hehe nahe ariko mana yanjye mumbabarire mvuga akantu mite nigendera nubwo wenda bari ibyumuntu bayumvisha imihanda hari umuntu uri hano ariko afite imyate bari kuguha barwamba gift warangiza nturashimira ukavuga imyate ntushobotse ntabwo thank you kandi umustar ntabwo mutinganya kurushimira ko bakuvanye kuri reva bagutwaye Kimironko urumva utava oya nago uri kubaka umuryango mugari umutinganyira gutwaye nguwo wabuze Kimironko
kandi wari umaze gusenga oya ntabwo byakunda ntabwo nigeze ntibatubwiye ko abazimu bamubwire Godfa ntukazajya umbwira amagambo aremerera umutima wanjye mugiriye inama ntukazajya umbwira amagambo aremerera umutima wanjye okay amina ariko ntabwo reka n'imbaraga z'Imana bazimbwiye ngo umutinganye ntabwo twari nagende wenyine tasha dore yaragucitse ajya muri Canada urabeho genda siga umwana mu mahanga Brian ari kurokoka urumva bari kubaza amanigane turashize umva ngo ndiko mana yanjye Godfa nagoregore yaje muri se muhungu ndakwigiye bari kugutamo dore abakristo dusengana bari hano yego sheri nimukomeze mu blessing okay ndabakunda n'Imana irabizi nariyo ntabwo nakuvuyanze sibyo ugerageze nuko hano tuganira ariko hagataho ngaho reka nakire Shangazi ari mu kazi shanga afungura mic kugira ngo nari dusubirize rimwe akubita nari akunda kuganira ari ndabizi ko akunda kuganira Shanga urahari cyangwa uraza kugaruka nyuma Shangazi yajyanye na the owner okay Shangazi aragaruka mu kanya nariyo reka none kugira ngo dukubone ndobwe ko yagiye wowe cyangwa wagiye ngo nanjye ngiye Kimironko muri sakati cyangwa wagiye mu ka Kimironko se nakumbuye yo tenga mic yawe zeona banakuza mutero ufungure kamera ujire ka nuko mbana naguharaye ndakumanura mu kanya kavuki Shangazi urahari okay nariyo yes sir namumyutingure okay ndakumyutingura ntibikunde ndonde kugwa mic ngo yimyutingure bikanga ndayigwa nka kumyutingura akose uyu Shanga ndikugudore ngiyo ndi kwisunika wikomeza kuvuga sheri nta muntu urimo urakumva wikomeza kuvuga okay kankoma none ngiye nguzamure koresha amarenga y'ibira abantu barwaye ibirwara yo kutavuga nanjye kumubwira ukuntu afungura microphone yego ariko muta nari uyu nguyu uramwigisha uzi ko uyu nguyu akurusha amazina mpaka aciye ibiti n'amabuye aciye mu modoka atega moto mpaka yihuta ajye kuri cyo koza amara mufite umurago Shanga ungero requesting ma hi Nario hi Judy Peters yewe ntabwo nta kakantu gafungura vuga turi kukumva utaza kucika ukavugwa n'ibindi sheri Bria kuri Shangazi nte mu muntu na mute ngewe mfite niyo mpamvu nari kumyutinga uri kumyutinga wowe ariko nge sinamyutinga okay ngaho turakumva Shanga ikibazo wari ufite ikibazo wazanari mu bantu bifuje kwaza hano ngewe nasanze ibyo nshaka kubaza uyu mwana w'umuhungu atari byo ndi Shangazi niyo mpamvu nkwise umuhungu uri umupapa ndabizi ariko noneho ndi Shangazi uri umwana wanjye ngo bawufite mu muhungu nyine ngo yabimubaza yewe rero ntabwo ibyo nasanze muri kuganira bitandukanye n'ibyo nashaka kumwibariza mubaza icyo ushaka numaze igihe umushaki mubaza igihe atari ibubanza ikintu nshaka kumubaza ni ikintu cyerekeye social media nyine akoresha kubera hari akantu keza akunda gukora kuri YouTube ko gushakira abantu abakunzi